Chuti inkuru z'urukundo mix turagarutse mu nkuru yacu nziza ngo warakoze hani. Nibibuka neza mudenge nawe mukobwa w'ikizungirizi mukobwa mwiza cyane ngo muri kaminuza ariko ngo bari ba graduatinze wari wamusuye bataziranye utabaza mudenge ngo uyu mukobwa yitwa nde bagasangira icyo kunywa bakotse inyama reka sinakubwira ibintu byabaye uburyohe n'ubununusi hanyuma bose bari byagenze bite bari baburewe nyine bari bamaze kubagiramo akawayini banywaga ndetse umukobwa yaramaze kubwira mudenge ngo mugende kumuryamisha mudenge agarutse muri salo iminota 30 arongera asoma gake arasoma yirebera televiziyo nyuma nawe yarahagurutse agiye gusanga uwo mukobwa mu cyumba umukobwa ari waryamye aha nibyo ugiye gukomeza niba uri mushyano ukanda kuri subscribe ikindi kandi na munsi ya video kuri amagambo atambitse y'ubururu ukandeho utangire n'igice cya mbere cy'iyi nkuru iraryoshye cyane urakora mu byinshi ikindi kandi nta gihombo kirimo kuko kuri shene hari inkuru nyinshi kandi z'ubwenge tuzagirana ibihe byiza reka twikomereze ahubwo uwe tumaranye igihe rero inshuti y'akadasohoka ikaze aha shuti neza amatwi mudenge yarinjiye ari uburyo umukobwa aryamye yubitse inda ukabona inyuma ni nk'umusozi mbega kandi yirikwiye cyane umukobwa yararyamye mu gitanda hagati hose yisanzuye muri iyo dubure nyine ngira ngo ntiyari azaherereye mudenge arabyitegereza azunguza umutwe ari imyosa arangije azimya itara yajimije itara kuko mudenge yaratekereje avuga ngo uyu muntu ninkomeza kumwitegereza ngo ibyo nemeranyijeho nawe ko ntacyo ndi bumutware ngo ndaza kubirengaho mudenge yinjira mu gitanda afata ishuka ye arifunika mu gitondo cyakurikiyeho rero aha saa 12 zibura umukobwa yavuye mu bitotsi yari irebye yireba ku mubiri igitenge yari yarayizengurutsikijeho akenyeye cyari cyageze ku ruhande ubwo bivuze ko hasi hose mbega byari ku karubanda yari yambaye ak'imbere nako gatoya rwose arebye areba ku ruhande aryamye umusore uyoroshe ishuka ye aramwitegereza ndetse ntiyaramumenyereye ntiyaramuzi rwose 100% birambuye wari kumubaza se ngo umukobwa ngo uyu musore mwararanye yitwa nde reka reka aba bana bo mu mugi rwose nabo menye ari kuva kera nibyo ari byoroshye ngo ntango mitagira abubu umusore yari iryamye ku ruhande ari mu bitotsi kure cyane ndetse umusore nta n'ikimenyetso yagaragazaga ko wenda ngo afite gahunda yo kubyuka mu kanya kagiye kuza mana yanjye ese ubu ndamahorora ubu ntiyabisoje uwo mukobwa yibajije gutyo ndetse akaboko ke k'imoso yarimo kukamanura ashaka kwikoraho ngo yumve akoraho arangije yihuta ahwi imana ishimwe umukobwa yarirebye arangije ariseka arangije yitegereza wa mutipe uri wiryamiye arangije aramwenyura ava muri icyo gitanda arangije afata icyo gitenge cye cyari cyariguye ku ruhande aragikenyera yicara ku ruhande atekereza ko yabyutse uwo musore kugira ngo amusezere abitekerejeho nk'umuntu usobanutse aravuga ngo ariko se we ko atanesheje umutwe nijoro ngo nanjye reka ndeka kumutesha umutwe ngo ariryamiye yaheze asohoka muri icyo gipangu agenda agana aho ngaho nyine muri ayo mahumi aho bakodesheje hamwe na bagenzi be aha abenshi ntabwo ngo bari banaharaye abandi bari bagiye batashye ndetse n'uwo babanaga mu cyumba kimwe n'undi mugenzi we bari baciyeho bagiye aragenda ajya gukomanga ku kindi cyumba nyine biba birebana ukuntu ari nk'amashamburete ese we bakari ntibagiye none se ko afunguye nta mfunguzo baba basize nubwo yatekerezaga ko bagenzi be muri bakari ntibaba bagiye wenda yatekerezaga ko ibikoresho bye byose bimeze neza nta kibazo kuko we ejo yari yaramaze kwitegura yiteguye ko ngo azahita agenda ngo azafata imodoka ngo imugeze iwabo nyine ku Gisenyi ariko riri shamburete yanjye irafunguye umwe muri abo bakobwa bari batuye muri iyo shamburete iyo hirya yabo bibangikanye ni uko yamushubije abo bo bari bataragaraduwetinga nyine kandi nta nubwo biga kuri kaminuza imwe uwo mukobwa ngo ni riri abandi babonaga ko bamugifitiye akantu k'urwikekwe bitewe n'uko nabo bifuzaga ngo kuba mwiza nka we aha ntiduhise tumenye se ko yitwa riri nyine yateye intambwe agenda muri ya ngendo ye nziza nk'ibisanzwe agana muri iyo shamburete yabo nyine aho yabanaga n'abo bakobwa ngo bagiye ariko abo bandi yashyize muri iyo shamburete bo bari bumiwe kuko bari bazi ko neza neza ko nguko yari ku mutipe baramutekereza bamwibazaho ngo buriya ngo barayi babikurikirana ngo buriya ngo ntibyoroshye ngo abyutse kare ngo barayi babisosa niko bamukekaga nyine ntibamenye ko mudenge wacu yiryamiye akiyorosa akicecekera nkuko babyemeranyijeho ngo ntamukoreho impamvu abo bose babyibazagaho uwo mukobwa riri kuva yagera aho ngaho muri izo home hashize imyaka 4 ntabwo bigeze bamubonana n'ikigabo cyangwa n'umusore ngo bakururana ngo barakundana ngo igishuga dadi reka ibyo ntibabimuziho nuko riri arinjira
Harangahe, wajyagaga ko wowe na bagenzi bakiraho hafi. Ibyo kwitanye nawe ari byo rero ibyatumye uhita yumirwa nyine. Ibintu byose byo yiguriye nta byari bihari. Guhera ku mashuka. Ngira ngo na matori y'itabari ziriho me bari kuba bayitwaye. Agakapu gatoya nako ntakari gahari. Hari asiga ikivarisi nabwo cy'uburyo cyagaragaraga. Suko yari yabisize. Suko rwose ejo nimjuru yari yabisize biteguye avuga ngo imodoka niza ngazapanga ibintu byo muri iyo modoka ngo imutware mujyane iwawe. Isyamuhereje amafaranga. Bari basekeje ingufuri ndetse banamucakaje. Yese atekereza yibuka amafaranga ye. Amafaranga menshi ngo bari bamwoherereje ngo aze kwitegura yarazwe ngo aca n'umuginga gakoraga shopping. Ngakamunuka kangamiriwe n'ise. Ntibyo ari muri kagakapu gatoya se kari hese. Bakajyanye. Afungura ya valizi nini rero. Asanga ibintu babivangavanze ibyiza byose babemazemo. Kwa yo nandi mafaranga se yari yasize muri valizi nini hasi nyine munsi yaharambika ibintu. Munsi hasi y'imyenda. Niba bari barayatwaye mbega bari bamutwa amafaranga atari makeye. Awi. Awi. Banyibye. Banyibye. Yatangiye kubungamira mu maso. Byatumye abakobwa hafi ya bose muri iyo home baza buzura kuri iyo shamburete yabo. Lilian, byagenze bite? Bagenzi babazaga ibyo warimo kurira yihanagura mu maso amasaha yose nyine n'ibyo yari ibereyemo. Byabaye ngombwa akababwira ibyabo uko byagenze kose n'uko bamwibye nyine. Ako se bari abakobwa, abantu mubanye imyaka hafi ingahe, harya baje bagusanga. Baraje nyine, najyaga nanabishyurira. Ubwo se kuki bagukoze ibyo koko? Buri wese yamugiriye impuhwe kuko bari bazi ko umukobwa Lili asanzwe ari umwana mwiza. Ibyo rero ntiyabitekerejeho cyane. Yahise yibuka ko ngo ashobora guhamagara isi umubyara akohereza andi mafaranga ngo kugira ngo yigendere nyine. Yari kubigenza ate? Ko nta n'amafaranga yo guhamagara kuri telefoni yari afite. Hari icyo nibutse. Lilian yibwiye gutyo ayirungira asubiza ibintu bye neza ku murongo muri iyo varisi. Atoragura utwasigaye nyine. Sha, bamwimije. Byabaye ngombwa kuyisubira kwa musore. Ahangaha ntibukaga n'uwo musore ko yitwa nako ntabyo asi. Ntazi ko ari mudenge. Yatekereje ko umusore ari umusore witonda, umusore ufite umutima udasanzwe. Nubwo yari yasinze, yari yabongotse, yamenetse. Umusore wari wamwihoreye, akamwitondera ntagire ibyo amutwara. Yari yabonye ko agakabutura k'uburyo kendaga gucika. Yabitekereje atyo abona ko uwo musore ngo ari cyo yamufasha. Ngo yagombaga kugura agakarita ko guhamagara nyine. Si muri icyo gihe se ntubizi. Ngo ari kujya ku muhanda ngo akajya guhamagara ngo kuri Rwanda Seri niwe Rwanda Tele. Yagomba kuvugana n'iwabo ngo kohereza amafaranga ngo bayahakuriye ngo akamugeraho. Icyo gihe se ibi byamuma mwivugisha ngo mobile money byari bihari. Sha. Ngo cyangwa agashaka ubundi buryo nyine. Wa mukobwa araza asanga hegetseho nk'uko yari yasize yegetseho imiryango yose yanyuzemo agiye nyine agiye kureba ngo yitegure ngo aze kujya mu mujyi ngo ubundi ahita ataha. Agasanga abakobwa babonaga ngo yajyaga yishyurira no mu mahome ngo bamwemeshe. Yagarutse yisanga kuko niwe wari wafunze inzu yegetseho nyine aho ngaho kwa Mudenge. Baraturanyiraga n'izo home. Ubu aracyaryamye. Lili yinjiye aho ngaho ndetse n'iyo valizi ye yanze kuyongera kuyisiga hariya aza kurura ibintu bye abiterekaho muri salo nyine kwa Mudenge. Yagombaga kujya mu cyumba cya Mudenge kugira ngo amubwire ko akeneye guhamagara kuri telefone agahamagara iwabo ngo Mudenge abimufashemo. Ibyo byose ariko yabikoraga afite agahinda. Bari bamwemeje, bamwibye. Riri aragenda agera ku cyumba cya Mudenge afungura urugi. Atera intambwe, yewe icyo yakubitanye nacyo? Ntabwo aricyo yateganyaga ko yahura nacyo muri icyo gitondo. Aha, mu nk'iya saa kumi n'imwe. Yakubitanye na Mudenge ahagaze nk'uko yavutse. Yari arimo kwihanagura. Bigaragara ko avuye koga arimo gukoresha swim. Aha, bigaragara nyine yari akora bumaze kwitera amazi ya mu gitondo. Riri yahagaze nk'amasegonda ageze muri atandatu cyangwa arindwi. Yakanuye amaso nk'abo bakobwa bari kuri prank ya kokombure. Ntimuyigize nimujye mubona prank ya kokombure ngo uko ibimeze. Ukabona umukobwa yitegereje yitegereje. Yarebye ibyo bimeze nk'ibya prank ya kokombure aravuga ngo niba ari ubukire. Ngo ibi ngibi bikaba ari byo bitanga ubukire. Ngo uyu musore yaba ari mu basore ba mbere b'abaherwe ngo mu gihugu. Umusore yahise afata ya eswime. Ahita yizengurutsaho ayihisha imbere nyine nk'uko yarayifashe agiye urimo kwihanagura mu maso. Ahita yikanga nyine arahisha arapfundikira. Ngo pfundikira pfundikira. Urambabarira. Natekerezaga ko ukiryamye. Aha, Lili cyo yabonye yari yumiwe. Yahise akata. Asubira muri salavu muri icyo cyumba ikubagaho nyine. Vuba vuba direct. Arongera yicara muri za ntebe rero ninjoro bari barimo kuryohereza. Mbega umuhungu, mbega umuhungu. Mbega umutungo ni karemano. Ibyo nibyo yibwiraga mu mutima nyine Lili. Aha, ese ninjoro buriya bigerageza ra? Iyo bigerageza buriya si nari kubabara cyane. Ibyo byibwiraga gutyo ariko akongera akamwenyura nyine. Ngo biryo biryana. Aha,
Icyo nshima no kuri umusore disi itondo. Yibwira gatyo arimo kuri kuruhande rwo kubyumba yumva umuntu arimo arakandagiraza muri salo. Yumva imirindi yenyine. Sister, urambabarira ntago nari nafunze umuryango. Nukuri mbabarire sinzi ko ukiri hano. Nari nirekuye ndi hano njyenyine arije nirekura nkakora gahunda zanjye nta stress. Nari nzi ko ubu wagiye. Mudenge yavuga gatyo. Yari yambaye agatriningi hejuru yambaye agat-shirt. Hasi yambaye open shoes nyine sandali. Ngiye hara kuri home. Nsanze ibintu byanjye by'ingenzi byose babyibye. N'amafaranga yose ni gukoresha nitegura ngo ntahe bayibye. Riri je wivuze muri rya jwi habura gato rwose ngariri. Aha, mudenge arebye atyo areba kuri ya valise nini cyane ya Riri. Bari bayisekeje nyine. Bashwanyaguje hashyirira yashyiraga ingufuri. Ihangane n'ukuri kw'Imana. Ubu se disubira bigenze ute? Yabwiye atyo umukobwa biba ngombwa ko umukobwa abwira nyine mudenge icyo ikibazo afite nuko abyifuza. Aha, ugiye kumfasha ndebe uko nakomunika no mu rugo. Babwire banyuriza andi mafaranga. Riri yavuze atyo abwira mudenge. Mudenge nta no gushidikanya si babasore bavuga ngo singa amafaranga ngo singa amafaranga. Erega mudenge kari karafashwe utabyumva gutyo. Muri icyo gihe se ko yajyaga ku kazi akabuze kari inote y'ijana cyangwa iry'itanu ribwinjire. Ku munsi biba byitega ngo ni side hasora kandi ari uko bagiye bamupfumbatiza nyine amarupurupu. Hano ariko hariho inite nyinshi za telefone ngo nibagore bizeye ngo niko zitwaga. Abivuze atyo Riri aramwenyura nyine ubutabazi bwe bwari bubonetse. Sinzi akantu yari yibagiwe kuri home ajyana niyo telefone. Ibintu bye byose yari abishyize aho ngaho kwa mudenge. Mu bitekerezo bye yatekerezaga ko nibidacamo ngo bite bamuhereza amafaranga araramugezeho kuri kuriye ngo nta kabuza ngo ashobora kongera kurara kwa mudenge kuko ngo bashobora kohereza batinze cyangwa karatamugezeho. Yatekereje ko rero agiye kubanza gusubira kuri home hanyuma agahamagara kuri telefoni hanyuma akaza kugaruka ngo akoga kwa mudenge akaba ariho akarabira nyine akitegura ngo hanyuma ngo akaza kujya mu mujyi ngo kuri kureba kuriye ngo bamuhereje wenda amafaranga ngo hari abacuruzi bacuruzanya na se nyine. Aha, hanyuma se ibyo umuntu atekereje byose se niko bihita bigenda uko abitekereje? Reka reka shuti neza amatwi. Wowe se byose hari igihe bicamo natwe hari igihe tuba tuzwi tuguha inkuru bikanga cyangwa ugateganya ibindi bikanga ariko kihangana. Aha, ibyo mvuga ni ukuri ntabwo ari ngombwa ngo byose ngo bicemo ariko urakomeza uganyanyaza uganyanyaza. Ngaho ndebera ahamagara kuri fix y'iwabo. Uwo yitabye ninde? Ni umukobwa wabakoreraga iwabo mu rugo. Aha, abaje ababyeyi be aho baherereye ngo bagiye i Bujumbura ngo muri business zabo zindi ngo ziri Bujumbura. Iyo bagiye za Bujumbura iyo ngiyo bamashobora kumarayo weekend yose cyangwa bakamarayo nk'icyumweru kandi bari bajyanye na nyina. Ubu se nibagaruka nko ku cyumweru nimugoroba ayo mafaranga se yazamugera uryare? Isha, urumva byari kugenda gute? Bari kuzayohereza ku munsi ukurikiraho akazava aho ngaho ku munsi ukurikiraho atera imibare imvubira umucanzira umwana w'umukobwa Liliane. Ubu se nzabigenza nte? Bisobanuye se ko nzabana n'uyu musore cyangwa nzajya kubana n'abari abakobwa bandi muri home? Bose ndabizera gute? Nzabaho nese nta mafaranga? Ibyo nibyo yibazaga. Nibyo Riri yibazaga arimo ahindukira avaho kuri home yari agiye ngo kureba akantu arimo agaruka nyine kwa mudenge. Ninjoro se buriya ko ari amahirwe ninongera kuharara ko nari nisanzuye nirekuye. Sinsanga yabisoje se mu kindi gitondo? Ubu se arakomeza ashyiramo imiyaga? Ibyo byose yabyibajije inzira yose ava kuri home kugeza yinjiye muri salo yo kwa mudenge nyine. Yewe yaje yihebye ndetse ahageze akanya yari amazeyo asanga mudenge arimo arategura isupu ngo yo kumara hangover nyine. Aba yasize izindi muri firigo aba arimo n'inkoko. Riri yasobanuriye mudenge uko byagenze ariko abimusobanura mu ijwi rwose ryo gucika intege, ijwi ryo kwiheba ngo mu kindi cyumweru ngo nibwo ashobora kuzavugana n'ababyeyi be. Yaribazaga iminsi itatu ine muri Kigali azaba abaye hatese. Ah, sorry sister wanjye, ntabwo rwose nanjye byanshimisha kubona wihebye nka gutyo. Ugiye kumbwira amafaranga yose ukeneye? Nibyo, ugomba kumanuka ukajya mu rugo. Aha, uyu mudenge yewe Imana izamuha umugisha. Uyu reveri bigaragare ko rwose umutima wari wa mutima udafite akantu k'akangonono, akantu nk'ako kundobane kizingazinze. Ni umutima mwiza cyane warafasha cyane mudenge. Ndetse iryo jwi yabibwiyemo Riri ryari rya jwi ririmo ubucuti bwinshi rwose no kwisanzura ubuvandimwe. Riri ibyo ngibyo mudenge yaramubwiye yewe
kubyakira nibyo yaramugoye. Nizeraga ko byakabayeho gutyo. Yumvaga ari nk'ubutabazi buje bwihuse cyane. Nk'ubwo yakizimya moto. Ariko noneho arongera atera imibare atekereza ko impamvu uwo musore ari gukora ibyo ni ugushaka kumufasha icyo yishakira ngo ari imbada. Aha, abakunzi b'imbada nabo ngo ziraryoha burya. Ngo ni nk'amari indazi. Urakoze cyane. Uzambwira uburyo ningera mu rugo nzayakoherereza. Ni ukuri urwanyeho, nzakwishyura. Riri yavuze gutyo. Ariko yabivuze muri rya jwi nyine riganjemo ibyishimo byinshi. Aya sita wanjye, nta mpamvu yo gufata izo aderese. Njye nagufashaga nk'umuntu urimo gufasha umuvandimwe nta kindi. Nuko Mudenge avuze ibyo, Riri yumva umutima urateye cyane. Wicyo yibwiraga, yibwira kwigaga ko uyu musore nta kabuza. Kuba yemeye kumfasha. Hari icyo ashaka. Iri joro, aha, njye nagusinzira. Ashobora kundaza ku nkeke. Ngo niba adashaka ko nzamwishyura amafaranga yose, ngo ntashaka kwijira imbada. Ariko njye nzayagusubiza, ntugire ikibazo. Ababyeyi banjye ntacyo bavuze rwose. Ayo mafaranga bazayagusubiza. Ndetse nzaguha n'ishimwe. Ikindi kandi nanjye hari bizinesi bamfunguriye. Nyinshi. Nizo ngiye guhagararira. Uyu mukobwa ngo yigaga bizinesi, ngo na management. Uyu mushiki wanjye witekereza ibintu nk'ibyo. Njyewe nahisemo kugufasha. Agufasha nk'umuvandimwe, ntawamenye, wenda nawe ejo ushobora kuzamfasha. Ubu se numfasha nanjye nzahite nkubwira ngo ndakwishyura ndakwishyura. Oya, njye si uko nteye. Hanyuma se, buri kendi se k'amafaranga tuyatagaguza, kungura imivinyo se. Si inyuma se gashira. Kiravuga ahubwo, kiravuga twinywere isupu, witegure, ushake imodoka, ushake ukuntu wamanuka hakiri kare. Hari icyo bigutwaye se? Aha, ayo mugabo Mudenge yarakoresheje rero. Byatumye Riri yumirwa cyane. Riri we, wenda yatekerezaga ko Mudenge ari bumubwire ngo byibuza ngo uzagende ejo, ngo kugira ngo yishyure amafaranga wenda ari we yamuhaye. Aya mafaranga se ari kujya munsi y'ibihumbi nka 80 bitewe n'ukuntu wabonaga Riri yateguye gahunda ze. Oya, Riri yagiye muri dushe, n'ubu akiri kubitekereza agatera imibare, ntiyumvishaga ko ubwo bufasha bamuhaye ngo buri bugende gutyo gusa. Ku musore Nyamirambo, yumvaga ngo icyo gihe ngo nta nyangamugabo yuzabagayo da. Ese ubundi yabishaka? Nari guhereye muhakanira n'ubufasha nk'ubu ampaye byari binyoshye. Ibyo bitekerezaga ari mu gukaraba, abandi ngo bakaraba barimo kuririmba. Ngo burya hari abo ari abahanzi benshi batabizi, yagera muri dushe akaririmba. Ariko yatekerezaga ibintu nk'ibyo nyine. Aha, ndetse no muri ako kanya yatekerezaga ko Isaiah yose uwo musore ashobora kumusanga muri dushe akamubwira ko ngo nayo ashaka kukogara. Ariko ngo agamije kwiza kuri iryo rindazi nyine. Bari abakobwa, ni babi cyane, ntabwo nzabababarira. Bagiye gutuma nkora ibyo ntateguye. Barinde bankora kubera amafaranga. Riri yabyibajije gutyo arabyibaza. Byarangiye arinze arangiza koga. Atabonye uwo musore rwose yinjira ngo amusange gari no kwisiga ngo cyangwa ngo amuteshe umutwe. Ngo amustresse nyine. Aha, abona ashidibuze gushaka irindazi nyuma yuko ndangije kwitegura. Ibyo ngibyo yabyibajije atyo arabyibaza yewe. Ariko ntiyizeye yarinze arangiza kwambara. Umwenda wa nyuma arawambara rwose. Umusore utigeze kumubaza ngo bimeze bite se, ngo none se, ngo twabikurikirana se, ngo wamfashije, ngo ko numva ameze nabi. Reka reka. Umusore yari yiturije muri saro nka mushiki na musaza mbega muri iyo nzu. Aha, abasore bitonda babaho. Reka nta gitekerezo cyo kujya kumusanga ngo mu cyumba ngo arimo arisiga. Ibi nibyo wakubwira rero ngo don't try this at home, wa mukobwa we. Aha, niba yarahuye na Mudenge witonda wowe utazakeka ko bose bitonda nka Mudenge. Kugeza aho yiteguye urugendo, ibintu bigiye ku murongo, yari akirimo gutekereza ko ngo ubufasha bamuhaye ngo bashobora kuza kumusaba ngo inyishyu cyangwa indishyi z'akababaro nyine. Nawe rega arihise, abibona se ko afite umubiri ukurura cyane abagabo. Sha, bariya bakobwa b'isupurise ni bo babizi. Nimuba mubizi inshuti neza amatwi ko mukurura abagabo. Hee, hakabaho kwirinda rero no kumenya uburyo nyine umuntu yitwararika. Nabyo ngo biba bikenewe burya, mujye mwitwararika. Yari abizi ko abasore benshi anyuraho bamwifuza, abandi kumva bavugije ibikubi muri icyo gihe bikobwa kobwa. Ngo yewe yewe, ngo Imana irarimo, ngo Imana ikunda abagabo, ngo yabaremeye ibintu byiza, ngo ndorere. Abenshi yabacagaho bakivugisha ibintu nk'ibyo muri za Nyamirambo z'icyo gihe nyine. Hanyuma abo biganye ku ishuri ntiyari abizi se uburyo bikandagiraga baza biciragura nyine bamubaza ibitabakeneye kubazwa muri ako kanya. Yabaga yabo icyo bagamije se. Hanyuma se bagiye bamwigisha bose guhera muri za segonderi. Hanyuma se abagabo bakuze harimo n'abashuti ba se n'inshuti z'umuryango bo ntibazaga se akabona barimo barikiraguraho. Byose rero Riri yari abizi ko ari mwiza nyine. Hanyuma se abagabo bose bo bashatse abafamiliye be
nk'abashangazi cyangwa abandi bo mu miryango ba mamuduga bagabo babo. Ntiyajyaga yose akabona barimo baramumiramo litiro nyine, abandi bagashaka kumwisuhurisha bamwikoreshaho. Ibyo byose yarabizi ko ari mu isi. Ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera, hari igihe amenya ko kera, ukabona yahinduye n'ingendo. We rero yari umiwe itandukaniro ryari kuri uwo musore. Kuri iyo saha rwose umusore mudengera yabonye ko atandukanye, ko agaragaza ko nta kintu akeneye. Umusore utari wamubajije n'izina ngo amubaze uko yitwa, umusore utari wamubajije n'intara ngo ari bujyeyo, umusore utari wamubwiye ngo ningukenera se ngo nzakubona gute. Reka uwo mwanya mudenge ntawe yari afite. Mudenge niwe wagiye amuzanira tagisi, aramuherekeza amushyiriramo ibyo bintu basezeranyeho neza neza rwose, atamubajije ngo nkeneye iki ngo nkeneye iki. Ayiwe mudenge disi aritonda. Basore mwajye mwitonda nka mudenge ariko. Uyu mukobwa riri ni ubwa mbere yabonye umuhungu nk'uyu. Ngo tumarane hafi umunsi wose ataneretse, turarane ku gitanda atananshyizeho ivi byonyine, ngo anyegere ambaze irindazi. Reka ibyo tubireke, katari yamubajije n'izina rye. Ese ubundi ubu mudenge ritayarira? Ngo amubaze ngo ugiye he? Ngo mu ntara si wanyu ni he? Urakoze cyane muvandi, wakoze ubufasha umpaye, wakoze ku ijoro ry'ejo, wakoze kunyubaha disi, wanyubashye cyane. Kandi nizera ko iyo mvuga ngo ugire neza wigendere ifite umumaro. Hari umunsi Imana izaguhembera ibi byose wakoze. Isengesho ndi gusaba Imana izaguhembe ibinyujije muri jyewe. Riri yamusezeye muri aya magambo disi. Mu mutwe atekereza ubwitonzi bw'uwo musore, ubwiza bwe, ariko ibitekerezo bipfuye ntibijya bibura. Yaranatekereje isenga uyu musore afite ikibazo mu mikorere y'ibijyanye na prank ya kokombre. Aha, mu mutwe wa mudenge rero shutuniza amatwi, njya mutwaye ameza ane kugira ngo yibagirwe neza neza ko yahuye n'umukobwa witwa Riri. Ubuzima bwa mudenge bwakomeje nk'uko yari asanzwe abayeho: kwikunda, kwiberaho n'isi, kwihesha amahoro no kwinjiza amafaranga mu ruganda yakoreragamo nyine. Umwanya yakoragamo wari mwiza cyane, yakoraga akazi weekend yose yitanga, ariko akinjiza akazi kazana kashi za buri kanya, umuntu ngo abagakunda kubi. Weekend yarutsaga inyama se, akotsa ibirayi cyangwa ibitoki. Yewe inshuro hafi ya zose akenshi yafashaga nyina. Nyina rwose ubuzima bwe ari bwarahindutse, abayeho ubuzima bwiza cyane. Ntabwo byari nka mbere aho yajyaga gusaba nk'umunyu bakamusereza ngo umwana wawe narangiza azajya kugurira umunyu ngo nukaze kudutesha umutwe. Yagaragaraga nk'umumama ufite umwana wisobanukiwe, umwana ukora akazi, umwana winjiza ifaranga, na nyina rikamugaragaraho. Si nka ba bana bakora hanyuma ababyeyi babo bakabaho nabi. No, si ibyo. Ibyo ntibikabe inshuti neza amatwi. Iyo winjiza n'ababyeyi babo ugomba kubibuka ukabazirikana, kuko nabo bagiye kukwishyuza ibyo bagukoreye. Wabibona se? Sha, mudenge rwose yarahagaze bye, ahagaze bwuma afunze bukwasi. Mu mezi atandatu yakurikiyeho, inzu mudenge yari yayibonye kabisa. Ikibazo cyari kihoreye, akubitana n'umukozi wa leta ngo arimo kugurisha inzu, ngo yari agiye kwimuka ngo ibikorwa byarabyimuriye mu ntara. Muri iyo myaka abenshi ni bari bazi agaciro ko kugira inzu mu murwa mukuru. Byari nko kwitoragurira. Inzu yaguze miliyoni 2,250,000 by'icyo gihe. Sha, baba manager bo ku ruganda ntibabwiye ko yabonye inzu ya make, bakamubwira ko ngo azajya yishyura bamukase. Hanyuma ndabonye nawe akagenda akomahakomaho yishyura uruganda. Rero umuntu ubona akazi k'umugisha, mugahura mu mwaka mu wundi mwaka akamuyoberwa yari umushomeri. Ibi nibyo nkwifurije inshuti neza mutwe. Niba unagafite cyangwa ibyo ukora, nidura mu yindi myaka, yewe nzavuge nti nyamara inshuti yanjye byaciyemo. Nikora aha byaremeye. Byarangiye rero akodesheje imodoka Daihatsu iragenda iyimurira ibintu bye byose kabisa. Mudenge nibwo yatangiye ubuzima bwe. Inzu nini ifite ibyumba bine na saro, ndetse inyuma hari ahandi habapangaye. Aha, yari abaye nyir'igipangu da. Nyuma y'amezi ane yakurikiyeho, ntiyaguze imodoka nziza cyane ya gikumi Toyota ku muntu wari ukeneye nawe amafaranga ngo byihutirwe. Yewe byose yaritoraguriraga. Iyo umugisha waje uba waje. Ubwo ingendo zo kujya ku kazi ntabwo bari bakiza kumufata muri pickup, byari byaroroshye, karafashwe. Mudenge arabyuka akatsa imodoka ye akajya ku kazi, akayiparika muri parikingi ku ruganda. Nimugoroba akaza kugaruka, ubuzima bwari ku murongo gutya, bugororotse, bugoroye nk'umwenda wo kujyana mu misa cyangwa kujyana mu bukwe. Gusa Mudenge yizera ko ibyo byose uko bigenda bicamo biterwa n'umugisha wa kibyeyi n'amasengesho nyina musengera, n'agashyi ko kwitama buri gihe nyina mukuru icyo babonanye. Ngo Imana iguhe umugisha mwana wanjye. Yewe abana banyu mujye mubaturiraho iby'isi, ntimukababwira amagambo mabi, ijambo rya kibyeyi. Ibyo byose rero ntibyabuzaga Mudenge buryo kohereza nyina amafaranga.
nibyo akeneye mu rugo byose. Urugero nk'abahinzi, ariko kandi mudenye ntiyibagirwaga bene wabo. Urugero nka mukuru wa nyina, mama wa Rodrigue, na ba Muhoza na ba Soso. Ibyo byose rero nubwo yabikoraga, mudenge yakomeza kwiyitaho no kwikunda, akiburira akantu kuva na kera akiri umwana, ngo niko yamye mbega, ngo yavutse kugira ngo azabe gentleman. Ibi rero ngo byatumaga abakobwa benshi ngo bakinyuza imbere ye, bakamwisitazaho, bagakora ibishoboka byose ngo kugira ngo bamugushe mu mutego, ngo we bamufatishe ngo abakunde. Hanyuma wa muco we, weekend yagombaga kunywa akantu akisengerera, kwa gatandatu no ku cyumweru yagombaga kotsa inyama akarya kandi akokereza mu rugo, ibintu byo kujya ngo kwaba mucoma wapi mu bubari wapi, ngo zira zitera mu nda ngo ntiziba zihishye. Byari kuwa gatandatu masaa 11 zishyira saa 12 z'umugoroba, muri karitsiye zo mu isantere Kabeza. Ku mucyo hagaragaye umukobwa utari munini, umukobwa utanu nanone utavuga akananutse, umukobwa wuzuye nyine ateretse ubona afunze, yakambara nk'agakowe ariko kabona karinda guturika nyine. Icyo navuga kuri uwo mukobwa, ni umukobwa ugaragara n'isi, ariko uko agaragara uwo mukobwa iyo umurebye n'imyenda yari yambaye, wabonaga ko abayeho ubuzima buciriritse mbega. Yari umukobwa ubona usa neza, ahagaze imbere ya butike icuruza byose, zimwe zibacuruza icuruza n'ibiribwa, ukabona imbere hari ameza asutseho inyanya za puwaro, puwavuro, bitunguru, imbere y'iyo butike nyine ukabona munsi yaho hasutse nk'ibirayi, ikabona nk'ibitoki bingahe birateretse ku ruhande n'ibyo nyine, ukabona hari n'imineke kuri iryo duka nyine. Bikorima, ndagarutse mu rugo nta kintu dufite cyo kurya. Bofure yambwiye ngo nze hano ngo ejo nava ku kazi ngazakuzanira amafaranga yawe. Aha, uyu mukobwa uburyo yabwiraga uwo mucuruzi ngo ni Bikorimana wacuruzaga aho ngaho kuri iyo butike, yavugaga muri ya mvugo iteye agahinda cyane yo kwinginga dishi ngo nta kintu kiri mu rugo. Umva uwo mukobwa we, Gafuramanye ndamwizihiye, ni ubwa mbere se aje kwikopesha hano, mubwira amafaranga ubu ndimo kumwishyuza 42,000 araza gutyo yateye impuhwe ari kwikopesha cyangwa umugore we, bajye bibuka kunyishyura se niyo babonye amafaranga. Mwagiye mureka ariko, twaje hano gushaka amafaranga, ubwo rero mfate ayo mafaranga nongere handi sha. Nafashe umwanzuro ariko buriya uwo mucuruzi wagaragaraga muri iyo butike arimo kwakira abandi bakiriya yashubije gutyo uwo mukobwa nta n'isoni n'ikimwaro, umukobwa amwingingaga ngo baburaye ngo bagiye no kongera kuburara. Ariko umusaza wanjye wadufasha, dukoreye tumuye igikoma, hariyo abana nta kintu bararya kugeza izi saha, dufashe ni ukuri Imana izakugirira neza. Uwo mukobwa yakomeje kuvuga muri iyo mvugo, imvugo ubona wumva iteye impuhwe cyane disi. Ibyo biganiro uwo mukobwa ni umucuruzi ngo ni Bikora Imana wacuruzaga iyo butike, wabonaga rwose ntacyo biri buze gutanga, akinginga ni nk'uko bavuga ngo umuntu ngo akumviye ubusa nyine, hari umuntu rero wese yitambika yivanga muri ibyo biganiro. Bikora Imana ariko banza unyumve, banza unyakire, nyakira nibyo nari ngusabye, hanyuma turebe inyuma yaho uko twafashe uyu mukobwa. Ryari ijwi ry'umuhungu, ijwi ryaturukaga iruhande rw'uwo mukobwa. Aha, byaba ngombwa akahindukira akubita n'uwo musore wari wambaye ikabutura nziza ya kaki na t-shirt y'umukara, ku maguru yari yambaye igisandari cy'uruhu nyine kinini, bigaragara ko ari sandari zihenze. Ikindi bigaragara ko ngo Bikongo acuruzaga iyo butike yari azi neza uwo musore. Aha, urakaza neza mudenge, uyu munsi watashye kare. Uwo Bikora acuruza iduka bigaragara ko rwose azi neza uwo musore kandi amwubaha, uwo musore ngo ni mudenge nyine. Aha, iyo akazi karangiye kaba karangiye nta kintu aba ari kuzengurukamo amara mu mujyi. Uwo musore asubije ari cyo se ninde, si mudenge nyine tuzi twese, mudenge wimukiye Kabeza ngo ahagana ku mucyo ngo yahaguze inzu. Aha, umucuruzi wa butike Biko yahise ahindukira nyine uwo mudenge, baraganira ibyo wa mukobwa yari yamubwiye ntagaciro yari yabihaye. Aha, mudenge ndakwemera, gahunda zawe zawikindi rero ziratangiye nyine, ni kwa kundi se? Ibyo ngibyo Biko ucuruza butike yabibwiye atyo mudenge, bigaragara ko babiziranye ko ari ibintu ajya gura ngo muri weekend ngo by'umwihariko. Uwo Biko yabivuze atyo yasohotse yaje ku meza iriho ibintu by'imboga nyine, agira ngo amuhitiremo ngo ibya nimero ya mbere by'ibanze byiza biba byarashije. Mu gihe rero icyo kiganiro hagati ya mudenge na Biko cyari gikomeje, aha, uwo mukobwa yari mu kwitegereza cyane mudenge amutera imibare guhera hasi kugeza hejuru, yashaka kumenya se uyu musore ni indera
araza kumfasha gute se mu buhe buryo umukire none si uyu munsi wabihindira yabivuze atyo ari kureba amverope nyine yabivuze atyo arimo kureba ishashi icyo gihe amashashi bari batarana yaca nk'ibisanzwe ariko ndashaka gukora na salade urebe inyanya nziza ushyiremo na bya bitunguru by'umweru umwe n'urwo rusenda rundi rurerure yagiye avuga n'ibindi byinshi akeneye uwo mukobwa none yari yamuhindukira arimo kumureba mu maso rero aha umukobwa yamurebaga cyane kuko umukobwa yarebaga akabona uyu musore niba abasore baba baragafashe babayeho neza mbega wamubona nko muri karitsiye ukaba ubizi ko ari babasore bagafashe ko ibibazo bito bito bawe bitamureba nyine ariko uko umusore yagaragaraga niba abasore ubona adafite ibintu byo kwiyemera cyangwa by'ibikabyo cyangwa byo kwishyira hejuru nyine iyi nabo babaho hari nabo ukamubona ukabona wenda afite akantu ariko ukabona yigize uwa danje bigatuma nuko agaragara bitakigaragara gutyo ukabona ari feki hari nk'umuntu mbega bo bita ngo byaramutunguye ngo byaramugwiririye amaze kumushyiramo ayo mapocopoco yose rero muri iyo shashi umusore arikabakaba akuza muri binoti byinshi akuramo imwe ya bitanu yagombaga gukuramo ngo y'ibyo bitoki ngo birebire byiza bakase ku maseri yo hejuru ku njagi yari iri aho agakuramo na y'ibyo bindi byose bagombaga kumugarura rero amafaranga ageze nko muri 900 aha umukobwa disi yari bwiraga ngo wamare ayo amafaranga bamushubishe ngo hari icyo yatumarira mu rugo disi ngo na bene wacu umusa noneho se imodoka kutayizanye ngo bariyo bitwara mura urabigezayo biko yabajije gutyo ucuruza butike aha umusa ariko umenya ugiye keka ko nta mbaraga ngira ngende umusore ubu se aha naho kuza n'imodoka koko guhaye ibi bintu keretse iyo nahitiye hano ntabanje guca mu rugo ubu naparitse wagira ngo rero mugize nk'umuntu ukunda amamodoka cyane uwo biko ucuruza butike ariko abacuruzi ba butike ntubizi se aba agomba kugira amagambo avuga kugira ngo wikurure abakiriya nyine akavuga n'ibidakenewe n'ibikenewe nuko abantu bacuruza buriya ngo bavuga ni nk'abacuruza imyenda akakubwira ibintu byinshi akaba yarenze n'urugero ariko bigaragara ko bamenyeranye byari nka brage bose byarangiye basetse nuko mudenge arakata yari yibagiwe n'uwo mukobwa kahe ashaka kwigendera ahindukiye abona uwo mukobwa arahagaze ah uyu mukobwa nari namwibagiwe da uwo mukobwa avuga atyo yakuyemo ikofi mu mufuka yakoze iki yakuyemo indi noti ya bitanu na bya biceri yari afite mu ntoki abihereza uwo mukobwa iyo umukobwa yakanuye amaso yumiwe aratungurwa mbega ni nk'igitangaza aratangara cyane yewe ni nk'amano yari imanutse hejuru nyine imuzi w'icyo yatekerezaga aribazaga se uyu musore amafaranga n'igihe arikuye hasi cyangwa urimo aragiraga ndebe ni burake ntiyabivumbuye se abona ko amafaranga ariwe bari kuyahereza rero arangije arongera areba bibiko wari ucuruje butiki kugira ngo arebe ko wa mugani nawe wenda yemeranye n'uwo musore ko ayo mafaranga agiye kuyamuha arongera areba na mudenge arimo arashaka kumuha se cyangwa n'ibindi agamije amafaranga nk'ayo muri imyaka ya za bibiri gutyo 900 aha ni amafaranga atari make nyamara urakoze cyane muvandi imana iguhe umugisha muvandi imana igufashe bosi uwo mukobwa ibyo bivuze yakirije amaboko abiri arimo kwakira ayo mafaranga yego mushiki wanjye nawe imana iguhe umugisha si byo mudenge yashubije ibyo ariko ngo yaratekereje yibutse ukuntu nyina yajyaga ajya gusaba umunyubaka mucyurira niko yafashije uwo mukobwa nyine arigendera nta kindi yari agamije umukobwa yamuherekeresheje amaso umusore amaze kugenda kurenga umukobwa nawe ahita akata aho ngaho hari abacuruzi benshi hari amabutiki menshi nyine kabeza ku mucyo ariko sandara bite byawe ubwo suhise ugenda n'ibyo byawe se biko nyine umucuruzi za butiki yavuze atyo iyo mufite ibibazo muza hano kundirira siko bimeze hanyuma waba ufite amafaranga ukajya guhahira ahandi siko bimeze ubundi si ubwo mu mafaranga mumfitiye ntubuhashye ibyiri joro ukansigiramo make biko yarakompreninze nyine yari kubwira uwo mukobwa bari bahaye ayo mafaranga umukobwa ntiyamwitaho yamuciye amazi aramwihorera wese ko bari bamuciye amazi uwo mukobwa icyo yatekerezaga ngo arajya kugura ngo amafi ngo ya Thompson ngo agure umuceri ngo agure n'amavuta ngo ibindi ngo nk'inyanya ngo n'ibindi bikeneye ngo arabiguraho ngo kwa biko ariko ngo aragura ibiryo bindi ngo ahandi ngo bacuruze ibyiza nyine ngo muri iri joro ngo bagomba kurya neza ngo bagakura mu isheke yaraje ngo bamukope ibijumba none biciyemo imana iri ku imanu ni gute se bakisondeka sha umukobwa yahise agenda ajya aho bacuruza ibiraha n'imbada agura imbada enye agura n'ibiraha bya desa ibiraha byo yahise atangira kubirya nyine arapfunyika neza kugira ngo aze kubijyana mu rugo izo mbada ngo abo muri urwo rugo nabo ngo mu gihe batetse ngo bagabanye ku nzara nyine ngo bari bararanye abana bo muri urwo rugo ngo kugira ngo baze guteka abana batabahagaze hejuru yakoze ibikeneye byose rero ku mabutike ndetse mu nzira yose uwo mukobwa ntiyumvishaga ko ibibaye muri uwo mugoroba ngo ari ibintu ngo bisanzwe bibaho nyine ngo ni nko kwitoraguriza
ngayo mafaranga wagira ngo arayatoraguye. Uwo mukobwa rero ngo ni Sandara, yahise yikanga yakunze uwo musore cyane. Uyu mukobwa reka tumuvugeho gato, yitwa Sandra, ni umwana wa gatatu wo kwa Muzegakeri aha muri Kigali. Ahamaze amezi abiri kuva avuye Gikongoro, ariko bo ni nk'aho babita Abanyabutare, ni hafi ya Butare neza neza. Muri Gikongoro yaje Kigali, i Kigali aje kwa mukuru we, mukuru we witwa Nkunabimana. Mukuru we washatswe n'umusore bita Gafurama. Gafurama we ni umunyamusanze. Ngiki ingenzi ngo mubyazanye uyu Sandra avuye iwabo nyine muri Gikongoro, ngo icya mbere ngo ni ugushaka akazi, ngo akaba yahindura ubuzima, ngo agakurikirana ibya famiye ye, ngo no kwiyitaho muri rusange. Impamvu nta yindi, afite umuvandimwe Abimana, bakagira n'abandi bafamiliye batatanye muri Kigali, ariko muri rusange ubuzima bwabo ntabwo ari ubuzima bwiza pe. Ni bwa buzima ubona umuntu ukavuga ngo yakubitiwe muri Kigali, ngo yakubitiwe muri Bujumbura, ngo yakubitiwe hehe, nuko nyine ngo nubwo mu murwa mukuru ngo ariko ngo ntacyo turusha nubwo tuba mu cyaro. Ni nk'ibyo mbese ubundi buriya bazagarutse barwana n'iki mu muki? Ni nk'ubwo buzima mbega abafamili be bari babayemo mu muki. Ariko reka ibyo tubyihorera, uyu Sandra iyo ni impamvu ni nk'urwitwazo rwatumye azi Kigali ngo aje gushaka ubuzima, ariko hari indi mpamvu nyamukuru ibyihishe inyuma yatumye Sandra aza mu muke. Nubwo mukuru we nguwo Abimana yarabimubwiye, abimubwira neza, aramubwira ngo ubuzima bw'i Kigali nibwo bworoshye, umukobwa nubwo ushaka gushegera i Kigali, ubundi aravuga ngo nzaza ngo ngomba kuza. Uyu mukuru we bashobora kuba babiziranyeho. Mukuru rero wa Sandra ari wa Abimana hamwe n'umugabo we Gafurama, ubuzima babayeho yewe ni ubuzima bwo gupfundikanya. Urumva ko no kuri butiki ahangaha babagezemo amafaranga kandi ngo nibishyure. Baba mu cyumba na saro byo gukodesha. Babigenje bate? Muri saro bashyizemo rido, basaturamo saro mo kabiri kugira ngo uyu nguyu Sandra agererana n'abana babo babiri. Bafite umukeka munini barambura muri saro nyine bakawuryamaho n'abo bana. Mu gitondo burya asanga bamunyariye. Muri saro nta ntebe zirimo kuvuga ngo amadefe, oya ni udutabureti tubiri n'akameza. Iyo bagiye kuryama barabigerekeranya bakabishyira ku ruhande. Yewe hari n'igihe yihindukiza akikanga yageze ku muryango neza neza wa mukuru we n'umugabo we, kandi nawe nta muryango ubaho, habaho rido gusa. Ibyo byose biterwa n'icyumba cy'uwo mugabo wa mukuru we n'agasaro ni bito cyane, babayeho gutyo nyine. Ngaho atari umwaganga uruhu rw'urukwavu rw'isasira batanu. Ni nk'ibi. Aha, icy'ingenzi mu byazanye Sandra muri Kigali byaranze, byanze gucamo. Mwayandi ni ngo twese byaranze, ariko hari ababa babeshye. Byanga gute se? Sha. Ubu se mu byanze wavuga ngo na Mudenge byaranze? Mudenge byaciyemo. Ntabwo abantu bose twese byaranze. Hanyuma Sandra yabuze epfo na ruguru. Itike yamusubiza iwabo muri Gikongoro yarayibuze. Hanyuma ubuzima bw'i Kigali nabwo bwaranze kuko ibintu birakakaye. Hanyuma uyu Gafurama umugabo w'Abimana mukuru we akora ikiyede. Muri icyo gihe umuyede ngo yahembwaga 800 cyangwa se 1000. Akazi k'ikiyede se ko ngo karaboneka buri gihe? Sha, hari igihe nako kaburaga. None ubu Gafurama ko kuri ubu yari amaze iminsi ine kuri uwo munsi yabuze aho yakora, kandi ari kwishyuzwa amafaranga kuri za butiki zitandukanye. Hari abantu biba byarakakaye mu mujyi byaranze wa Mugani, n'abandi byaraciye muri ronka ba Mudenge. Hanyuma se iki gikorwa cy'uyu munsi Mudenge mukoreye cyo kumuha amafaranga 5,900, urumva atari nk'umugisha uhanutse ukava mu ijuru diregiti ukaza umugera mu ntoki? Amasengesho yatangiye gukora rero ngo Mana uzampuze n'uyu musore nanone ngo byibuze mbashe kumuvugisha. Hanyuma shuti uneze amatwi, mukuru wa Sandra uyu nguyu ngo n'Abimana yari yicaye muri saro arimo kwitegereza abana be. Abana bari bifashe ku nda bunamye, inzara iri kubarya. Abana barimo kwayura, ukibaza se uku kwayura kw'aba bana ni ukubera ibitotsi cyangwa ni ukubera inzara? Muri Kigali ubutaka bwabo ntibujya buhumura, ubutaka bwari bwahumuye. Impumuro nziza y'ibiryo by'abaturanyi batetse biri kuza, iyo mpumuro ikaza mu mazuru y'abo bana n'abo bose b'Abimana mukuru wa Sandra. Ibyo mpumuro ahubwo ikaza ije nko gutesha umutwe, nko kongera gucokoza inzara yari iri mu nda kugira ngo yongere ihagarare neza. Kumwe umuntu ateka ubugari akavuga ngo najya nkoza mu kirere bitewe n'uko umuturanyi yatetse imboga ziri guhumura ngo ndakozeho n'imajini ubundi mire. Yatetse ubugari bwonyine bo ntabwo bwari ntabwo bari bafite rero.
muri urwo rugo byaragahinda kenshi kwa mukuru wa Gasandara ngo nabimana ufite umugabo witwa Gafurama ukurikiyete we yari yasohotse arimo ngo kwiramburira amaguru byamucanze umugabo nta wari uri muri urwo rugo nyine yari yahiriwe ariko areba abana be babyita ngo no kwicira isazi mu jisho abana inzara yarabajengereje umugabo aravuga ngo reka birambura amaguru muri ako kagoroba aha uyu abimana rero mukuru wa Sandra yarimo gutekereza ubuzima bukakaye ubuzima bugoye babayeho n'umugabo we yatekerezaga ku bana be agatekereza kuri murumuna we kandi nanone uyu Sandra waje kubivangira waje gutuma ngo ubuzima bwabo bukakaye bwongera gukakara kurushaho yaje ngo kubateza ibindi bibazo ngo kongera inzara mu rugo yego ngo arumva yabyemeranyaho n'umugabo we nk'uko umugabo we yabimuganirije ngo akamubwira ko ngo uyu murumuna we ngo yaje kubabera ikigeragezo ngo kubabera umutwaro ngo kuki adataha arataha site cyarayikure ndetse uyu Habimana yarimo gutekereza ngo murumuna we ngo afite ubwenge budakora neza ngo ni igicucu ngo ni gute ngo ave iwabo mu ntara ngo akaza akurikiye umuhungu ngo umuhungu udafite ubushobozi ngo umuhungu ngo utazi gushaka akazi ngo kahanyuma ngo uyu murumuna we ngo Sandra ngo akaba yarabeshya ababyeyi ngo akababeshya ko aje gushaka akazi ngo kandi atari ko kamuzanye ngo akurikiye umuhungu ngo umuhungu nawe utishoboye muri Kigali ngo none akaba yaraje kubatereza ibibazo mu rugo ngo iyo mba mfite itike ngo uyu mwana namusubiza mu rugo byihuse ngo namusubiza igikongoro mu gihe rero uyu nguyu Habimana yari yicaye imbere y'umuryango ategereje murumuna we wagiye kwikopesha kuri butike ntacyo yari yizeye kuko nawe ejo yari yaragiyeyo ngo bikore imana acuruza butike ngo ntacyo yari yamumariye ngo yibwiraga ko rero wenda ntihajya abe murumuna we kuko ngo ari agakobwa ngo kagaragara neza ngo wenda ngo uwo mucuruzi wa butike yakumva ngo ariko ngo nta byizere afite ngo uriya mucuruzi ngo nawe ngo afite ubuhahara bwinshi ngo afite supaguru mu mufuka ngo arimo incira ngo ntakimuvaho kandi yarabakopyera umucuruzi wa butike se umaze kubakopa arenga 40,000 urumva ntakimuvaho bakaba bakeza kwikopesha rero yaribazaga ngo murumuna we ngo ashobora kutagira icyo agarukana ngo ariko abonye itike ngo yamwohereza iwabo ngo icyamuzanye ngo gukurikira umusore ngo wo mu ntara ngo nawe utishoboye ngo w'imbwa ngo yarindaga avayo ngo aza mu biki kubateza ibibazo mu rugo ngo kongera umutwaro nibyo nyine yari arimo kwitekereza ariko yakubita ijisho hirya akabona abana n'uburyo bari kwayura inzara iri kubarya nyine abana b'Imana mukuru wa Sandra ikindi kandi yatekerezaga ku maduka menshi bagenda bikopeshaho bitunguranye yumva abana be baravuze bavugiye inyuma mama muto tantine mwiza urakoze abana bavugiye hejuru bavuze induru byumvikana ko bishimye nkaho hari ikintu tantine abahaye bari birutse nuko uw'Imana umukuru wa Sandra wahawe amafaranga na mudenge yaraje abana birutse bagenda bamusanganira ndetse za sambusa ngo nibwo yari akirimo kurangiza kuzirya byabira aha harebye abona neza umuvandimwe we Sandra agarukanye igifuka igishashi kinini cyuzuyemo ibintu Habimana yakanuye amaso yumiwe kuko impamvu niyo aza kubona nk'ibiro bibiri wenda imishandiko ibiri y'ibijumba ntabwo byari gushoboka muri icyo gishashi cya rambo cya kera ntabwo byari kuzuramo byagaragaraga nk'icyo gishashi kigiye gucika yarumiwe arumirwa abonye murumuna arimo gukura imbada muri icyo gishashi arimo guhereza abana be ndabazaniye mbaye impano abana beza ntimuze kunyarira uwo Sandra yavugaga atyo arimo guhereza izo mbada abo bana abana bameze nk'abarimo kubirwanira nuko araza atereka icyo gishashi imbere y'umuryango akuramo indi mbada ayihereza mukuru we ngo nab'Imana gabanya inzara bagabanije inzara ho gake ubu tugiye guteka avuga atyo atero cya gishashi akijyana muri salo agitereka hejuru y'ameza atangira gupangura bya bintu yari yateretsemo aterekamo yari yahashye nyine yari yamaze umwanya munini uwo mukuru we nawe yari yinjiye mu nzu bamuzengurutse akurikiwe n'abo bana nabo babashagaye nyine abo bana bari batangiye gushyuha bishimye babonye ko harimo amafi udusamaki twa Thomson n'umuceri n'ifu n'isukari n'ibindi bintu byinshi mbye nka bya mboga nyine byuzuyemo byinshi harimo n'amagacupa k'amazi kuzuyemo amavuta y'ubuto byari bitandukanye abana bo barimo basimbagurika babona ko bagiye kurya ariko nyina we yari yakanuye amaso yumiwe kubera iki ibyo yabonaga ntiyabyizeraga yabonaga ari nk'ibintu by'igitangaza impamvu si uko murumuna we yari yavuye mu rugo aho ngaho nta kintu
amaboko arimba kuboko mbega agiye kwikopesha. Ahubwo impamvu ni uko imyaka hafi itatu yose uyu nguyu w'Imana amaze muri Kigali ntago barahaye ibintu ngo byinshi ngo bingana gutyo byiza ngo babyinjize aho ngaho mu nzu yabo. Mbega byari nk'umunsi mukuru. Sandra murumuna wanjye, ibintu byose ko ari byinshi, ibintu ko ari byiza, ibi byose bikuye he? Ubibonye ute? Abimana, iyo mvugo yavuzemo ni rya jwi umuntu avuga ukumva ni ijwi ryo gutangara cyane kandi ryo kwibaza. Ibyo kandi abibaza arimo kwitegereza murumuna we. Murumuna we nawe uri wishimye cyane arimo guseka. Yewe, umwijima watangiye kuza mu nzu, byatumaga rero bihisha inseko ya Sandra kugira ngo ntubone neza ko nawe yamwenyuye rwose. Sinzi kuri ubu byizere mukuru wanjye. Yewe, njye uko mbona ari umusore rwose wisemereza amafaranga. Nkubwiye ko muzi ntaba nkubeshye, simuzi. Uyu nguyu Sandra yashubije gutyo arimo gusubiza mukuru we Abimana, amubwira ibyabereye aho ngaho ngo ku mucyo, Kabeza, ku mabutiki, kwa Bikora Imana kwa Biko. Njye ni nkubwira uko byagenze, menya utari bubyizere. Yavuze atyo Sandra, bari barimo gufatanya noneho bagenda baterura batandukanya bya bintu, uko yagiye bihaha nyine babyuzuza kuri ako kamisa. Babuze naho batereka ibindi. Babipangaga nyine bitewe n'uko bije, niba ari nk'ibi n'ibi, ibiribwa runaka gutyo gutyo nyine. Uwe mbwira, niba ari ukuri se utambeshya, ndabuzwe n'iki kubyizera? Mbwira, ibi bintu ubibonye uti? Ko ari byinshi se? Utaba ugiye kongera kwikopesha ahandi hantu, akazaza agatwara igitanda cyanjye. Ibyo ngibyo Abimana yabivuze gutyo avugamo igitanda. Igitanda se kubera iki? Niwo umutungo, niyo mari ifatika bafite muri urwo rugo. Ubwo se najya kwikopesha nkasigarana aya mafaranga ibanga ruriya angana gutya? Hanyuma se abacuruza imiceri ngenda hasi? Kuva nyize hano mwigeze mugura umuceri? Sandra yavuze atyo arimo gusobanurira umukuru we Abimana. Ariko ibyo byose yakomeje kubimubwira barimo gutoranya umuceri, bawutoranya nyine bawurambuye ngo kugira ngo batangire guteka bakuramo utubuye. Ariko mukuru wanjye Abima, mbega umuhungu mwiza, ni na mwiza. Nta nubwo yiyemera. Ibaze, ntiyigeze ambaza izina cyangwa ngo ambaze ngo utuye he. Amafaranga ngewe yamaye nko gutanga ubufasha, nta kindi. Ibyo ngibyo uwo Sandra yabibwirwe mukuru we arimo gushimagiza mudenge cyane nyine, mudenge wamuhaye ibyo bintu. Sha, ubwo se yagufashije gusarangije arigendera cyangwa hari ikindi kibyihishe inyuma? Uw'Abimana mukuru wa Sandra yabimaje gutyo, abimaze yumiwe nyine. Ngewe ntiyigeze ashaka no kumbaza ngo ese ngo witwa nde. Ariko amakuru namenye ngo buri wa gatanu ashobora kubaza kugura ibitoki ngo kwa Biko. Mu kuvuga atyo Sandra yabwiraga mukuru we, mukuru yari yamaze gusobanukirwa nyine. None se ubwo ntafite umugore? Ibyo ngibyo Abimana yabivuze atyo abibwira Sandra. Sandra abihakanira kuri, arabipinga. Oya, uriya ni umusore, nta mugore afite. None se ubwo akarinda kujya kwitekera se buri gihe? Ibyo ngibyo Sandra yabivuze atyo bigaragara ko yizeye kandi ko yasubira mu byo ari kubwira mukuru we nyine. Aha, mukuru yatangiye kumwenyura rero ari nawe yumva arishimye cyane, yumva guwe neza disi mu mutima. Aha, ariko murumuna wanjye jya witondiye n'i Kigali, sinshaka amahane y'abagore n'abakobwa bo muri Kigali. Utazagonganisha amamodoka da. Nubwo Abimana ibyo yabwiraga murumuna we ngo ni Sandra yabivuze gutyo asa nk'uvugiye mu migani, atasobanuye neza icyo ashatse kuvuga ngo atazagonganisha amamodoka. Ariko bigaragara nk'aho yabwiraga murumuna we ngo yirinde nyine ngo atazateza ibibazo. Shutu neza amatwi, iminsi yakurikiyeho kuri abo ngabo yari iminsi myiza. Bya biribwa babikoresheje neza cyane. Yewe, burya ngo hari umuntu ngo ufata umwanya ngo wo gufata neza ngo ibyo yabonye ngo bidashira vuba, ariko burya ngo ni ubuswa. Ahubwo ngo wafata umwanya wo gushaka ibindi, aho ibintu byo ngo bigeraho bigashira niyo warondereza ubusa ngo burimara. Byageze ku munsi wa gatandatu, amafaranga yari yasbamugaruriye na bya biribwa byose byari byarangiye. Hanyuma umugabo wa mukuru we ariwe Gafurama, nta kiraka, reka yari atarabona ikindi kiraka. Yageze mu kazi nawe ngo azana ubunebwe cyangwa agasubiza n'abakoresha bamwe ku mashansi. Ubwo rero harahagera bakambwira ngo we ngo watubwiye nabi cyagiye ngo wananiwe hakiri kare, ngo we ngo biruho kugera saa kumi n'imwe ngo ugahita uva mu kazi ngo amasaha yageze ngo nta kazi tuguhaye. Nuko nyine yari atarabona kandi kazi rero umugabo wa mukuru we nawe yaryaga kuri ibyo ngibyo. Umunsi wakurikiyeho wa gatandatu, niba ari uwa karindwi ubwo, wari umunsi wo kwa gatanu,
mu gitondo nta kintu kimwe bari bafite mu nzu. Umunsi yewe wari umunsi ukakaye cyane mu gitondo ku manywa, amanywa akakaye bayura, abana barimo baririra murumuna wa nyina. Uyu nguyu ni nk'aho wari waraje kubacungura mu gihe gito cyari kibayeho nyine, ariyo bareba ngo agire icyo abaha. Abana ntibarebaga se ngo papa wagura irindazi ngo cyangwa imbada cyangwa babaze nyine, ahubwo uyu nyine wari wasigaranye bya biceri niwe wagendaga akabashaka nk'akantu akabashukisha nyine. Niwe rero barebaga bashonje, ubu niwe barebaga. Abana rwose nabo ni abamarayika. Hanyuma mukuru we n'umugabo we cya gitekerezo bari bafite ngo bagiye kumushakira itike, icyo barakibagiwe, baranagisiba rwose, barasibanganye. Babonaga ko ngo ashobora kuzabafasha byinshi. Bongeye kumubona se nk'aho yaje kubabera ikigeragezo ngo kongera inzara mu rugo. Kuri iyi nshuro niwe wagendaga yagaruka akagira icyo agarukana. Mwebwe ntimugire ikibazo, nimugoroba ngewe mbijije ko ndi bujye kubazanira umuceri. Iyo mvugo yari imvugo yongeye gutera umunezero abana ba mukuru we, abana b'Imana disi. Mu mutwe uyu Sandra hari ibyo yateguraga. Yari abizi neza ko ngo uyu munsi ari kuwa gatanu. Ngo kuwa gatanu ngo rero ngo arabikurikirana. Mu masaha 11 n'igice uyu nguyu Sandra yari yamaze gukaraba neza. Yari yambaye ikanzu ye ijyana gusenga. Yavuye mu rugo ajya aho ngaho Kabeza ku mucyo ku dusantere. Arahagarara neza aritasa. Yitariza kure ari kureba kwa Biko ahacururiza. Icyo yashakaga gukora yagombaga ngo kubona uwinjiye n'usohotse uwo ari we wese. Oya, ntiyashatse kwegera aho ngaho Biko acururiza kuko ngo byari kugaragara ko ngo ategereje ubufasha. Ubufasha ngo bushobora guturuka kwa wa musore wahamufashirije akamuha amafaranga. Umusore ngo ufite umutima udasanzwe, umutima wo gufasha. Hanyuma se ubundi ubungubu uyu Sandra ukeka ko mu mutima yari azi aho yahera. Yahera yongera kubwira umusore ko ngiye gukenera ngo ubufasha. We mu mutwe ntiyashatse ko hazamo ibintu byinshi, ibitekerezo byinshi nabyo ngo abahigi benshi babibyimuka. We yashatse gutuza ngo nabasha guhura nawe akamusuhuza ngo ibindi birikora, ngo arashaka uko ahita bimubwira. Iyi ni nka ya sisiteme y'abantu basaba nyine. Iyo wemereye kumuha umwanya gusa akagusuhuza ahita akubwira ngo hehe ngo mfasha ngo ugire gutya ngo ugire gutya. Sawa, ukamufasha. Wamara kumufasha akakubwira ati rwose ati ngewe ati umuvandimwe wanjye agiye kubyara ati tubuzeyo kongeraho ngo tumujyane muri tagisi. Ukemera ukamufasha. Nyuma y'akanya ukaza guhura nawe nka saa cyenda rero uti se wa murwaye mwamujyanye wa ndi warugiye kubyara ngo ariko ngo ubungu igihumbi wampaye ngo cyangwa bibiri wampaye ngo urumva ari ibintu birenze ngo ku buryo twahura ukongera kumpagarika kumbaza. Nuko bo baba batekereza nyine. Nawe yatekereje gutyo disi ariko bo bari bashonje. Ibintu tubyitiranye hari usaba kubera ingeso, hakaba n'usaba kubera afite ibibazo. Aho bari bifite ibibazo disi ntitumucire urubanza. We rero yateganyaga akavuga ngo nindamuka mpuye nawe ndamubwira ibiri buze aramfasha. Wenda bari abana bararya. Amasaha ari 10, amasegonda, iminota, isaha ya mbere icaho atarabona wa musore disi kandi mu rugo nta kintu kiriyo. Yewe shitani wadukuye muri Edeni bigatuma dusonza. Yarahemutse. Saa moya z'ijoro zaraburaga. Saa moya n'igice bishyira saa mbiri ngo indi saha nayo ishire. Ahagaze aho ategereje umwana w'umukobwa, ategereje ubufasha. Ariko urakina n'igifu? Aha, mujye mufasha, shutuneze amatwi, mujye mufasha ntacyo mwitayeho. Gusa uyu Sandra ntiyari azi ko ashobora kuza kugira amahirwe agakubitana na wa musore. Yewe ndatangiye kwiheba. Yari kumubona gute? Yewe muri iki gihe wenda byari kumworohera. Oya, telefone muri iyo myaka zagaragaraga nko muri filime cyangwa ukabona nk'umuntu uyifite. Ntiwakekaga ko umuntu uwo ari we wese wenda afite telefone ku buryo wajya kohereza na nimero ye. Ariko nka mudenge byaciyemo wenda yari agafite. Si bagore beza se? Ariko ntawe uri gupfa kumenya ngo uriya musore agira telefone. N'uwo mukobwa icyo si igitekerezo ari kuba yarisetinzemo ngo nashaka nimero y'umuntu. Umukobwa wari wiviriye Gikongoro hafi ya Butare neza. Ubu muri iyi myaka biroroshye gushaka umuntu se umukobwa ngo yahuye n'umusore ngo ukongera kumubona. No muri tagisi bahuriramo bakazongera bakabonana. Nguyu direct akaza no muri geto. Barahuriye muri tagisi da nawe nyumvire. Iby'urukundo. Aha. Hanyuma muri iriya myaka se kubona umukobwa ari kuza kubaririza ngo hari umuhungu witwa runaka. Byurumva byari bisobanutse. Kuri ubu araza akabaza ngo hari umutipe ngo gutya na gutya gutya na gutya undi akambwira ati gutya na gutya gutya na gutya. Ariko ku mwana w'umukobwa yiviriye mu ntara se agatangira kubaririza umusore. Yari afitemo amasoni kandi yagombaga kuyagira disi. Ntibyari byoroshye rero. Hanyuma ubwo budahangarwa umukobwa warerewe Igikongoro akaza gutangira gukora ibintu nk'ibyo ntabwo kuri we byari bimworoheye.
nitumucirubanza kigo ngo bagaga guhagarara rero disahonga none aramuvusi none sudakeka guhagarara aho byari bimworoheye amutegereje nabe byaramugoye cyane ariko ngo hari ikibazo burya ngo habari n'igisubizo uyu sandara rero hagaza amasaha arenga abonye ko nta kizere cyo kumubona bidashobora gucamo acishijwe bugufi cyane yacitse n'ibyo cyane yahisemo kuva aho ngaho ava muri iyo santere kugira ngo asubire mu rugo wese yari yorohewe nawe yari ashonje nubwo abana be bamukuru bebe nabo bari bashonje wagira ngo ni nk'intozi zari zinjiye mu gifu zirimo kumurumagura nyine ngo inzara ijyana kara ngo umukandara n'irindazi ngo nabyo bigafata mu nda yatekereje kuri mukuru we abyimana mukuru we ufite abana n'abana be yatekereza ukuntu abana bamukuru be bari bumuririre nahagera bazi ko wenda ari icyo azana agasanga bose barimo barataka inzara icyo gihe umugabo we niwe bamutekerezagaho uyu gaframa reka reka we ni umugabo wenda yanagiye abona n'igiceri aterura n'umuzigo arangije yarirayo niko bo batekerezaga ikindi kandi bari baturanye n'abantu bifite muri Kabeza amazuru yabo se niyumvaga impumuro y'urukarango nyine mu baturanye no hirya no mu bipangu byo hirya hari amasaha ngo ubutaka bwo mu murwa mukuru buhumura bw'Ibujumbura cyangwa bw'Ikigali ngo ubutaka bwahumuye ukumva barakaranze nyine mu gihe rero Sandra yarimo gusohoka isantere neza asa nk'uyishoje iyo ku mucyo Kabeza arebeye kure abona umusore wambaye nka wa wundi wamufashije ku wa gatanu w'icyashize yaratera igishashi arimo gutera intambwe arimo kugana nawe hahandi nawe arimo kugana mu cyerekezo kimwe Sandra yashatse kuvuza induru ngo ahamagare cyane ahamagare umusore ariko ntazi izina rye ariko aho ngaho ku mucyo Kabeza hari abantu benshi byaramunanishye icyo yakoze yateye intambwe cyane arihuta kugira ngo agende agere kuri wa musore yari amaze kubyizera yabyisetinzemo uvuga ngo uri wa musore ngo niwe nta kabuza ngo niwe arihuta rero cyane ntiyanabitekereje inshuro ebyiri yarongeye arihuta cyane kurushaho amakanzu arayazamura umusore yagaragaraga nk'uri kure ariko umusore yagendaga gake amaze gutera intambwe nyinshi abonye ko atamugeraho intambwe zari zimaze kuba nka 20 vuba umukobwa utari kubasha kwiruka muri abo bantu benshi yirengagije ibimuzengurutse n'abamuzengurutse bose atangira kuzamura ijwi cyane niko yewe musore yavugaga gutyo ariko arimo no gutera intambwe cyane kugira ngo wende umusore ahindukire wa musore yarahindukiye ariko siwe yarebaga yumvaga ijwi gusa nawe ntiyarazobahamagara Sandra yahise abona ko neza wa musore ari wa wundi kwa Biko wamufashije akamuha amafaranga umusore ashobora kuba atarabyumvishije ngo yumve ko ariwe bari guhamagara yarongera ahindukira irebera imbere akomeza urugendo Sandra ibyo ni ibiki se waza umuzana y'ibiki se yakuye amariruka agenda asanganira wa musore wari imbere bajya mu cyerekezo kimwe ariruka ariko akuramo umwana w'umukobwa yirukaga nka kumwe umwana w'umunyeshuri aba yakerewe muri primeri kandi azi ko mwarimu wabo ari wa mwarimu ugira amahane ugendana agakoni utsibagura nyine iyo umwana nk'uwo abagomba kwiruka ngo batamuzitura ariko yirukaga atareba hasi ahubwo areba imbere areba wa musore ngo ataza gukata akamubura yamubonye amutegereje amasaha abiri nanjye nakiruka ariko burya ntiyashaka kumubura na gato ubwo se amubura ze yaba yategerereje iki sha ariko n'inshuti neza amatwi rwose urasetsa yagombaga kwiruka muri kiyiruki umusore yakase ku gahanda ka mbere umukobwa ariruka umukobwa yageze nawe arakata ahita amubona imbere ye nko mu ntambwe zitari nyinshi abona umusore akase iburyo asa nk'ugana ku nzu ihari inzu ijya kuba nini rwose inzu iparitseho imodoka hanze muri icyo gipangu inshuro nyinshi kandi Sandra aca aho ngaho atashye nabo bacaho n'iyo modoka ajya yibona ariko kuri iyo nzu buryo yaciye nta muntu ahabona buri gihe rimwe na rimwe ngo hari igihe hacanga kumva aho muri inyama zokeje ngakumva ngo n'umuziki bawufunguriye hejuru nibyo ngibyo Sandra hasi kuri urwo rugo Sandra yirutse atazi guhita nibaza ngo se ngo umuntu ndagere ku muntu nahagiye cyangwa ngo nabize ibyuya shuti neza amatwi yewe ngo mujye mutegereza mushikamye none se ubwo urumva uko kwiruka kose kwa Sandra kutaragize icyo gutanga kwagize icyo gutanga kuko mu gihe uwo musore arimo gushaka gukuramo urufunguzo rw'igipangu ngo afungure umusore yatunguwe no kubona umukobwa amugezeho nyine yahagira umusore yumvise imirindi yarahindukiye yabonye umukobwa arimo ahagera rwose yiruka cyane kimwe n'umpamaguru yahagira mwiriwe yamushuje gutyo arimo guhumekera hejuru umusore ntiyahise yikiriza ahubwo yitegereje uwo mukobwa asa nk'uwumiwe yatunguwe n'uwo mukobwa uri kumuramukisha amaboko abiri
kuko yararebaga niba atamurusha umwaka umwe barangana. Ubwo si ibyo ari byo kumuramukisha amaboko abiri n'ibikira kari kwahagira se cyangwa ndi umukobwa se afite akabazo mu mutwe aramwitegereza ariko areba guhera hasi kuzamuka hejuru yewe abona ari umukobwa mwiza ari nk'igikoresho cy'imbere aha cyaba ari igikoresho rwose gikwiriye aranamureba abona ko uyu mukobwa uramutse umwitayeho ukamumenaho imitungo yaba mwiza kurushaho yaba mwiza cyane pe uyu Sandra amakuru yo kuva wa munsi musaza wanjye nkuboneye kure nza niruka kugira ngo nze ngushimire cyagiye waradufashije cyane yavuze atyo ariko akirimo guhumekera hejuru acyahagira kubera yaje yiruka nyine yabize n'ibyuya ibyo byatumye wa musore akomeza kumirwa ariko amwitegereje abona wa mukobwa nta kibazo afite mu mutwe yabonaga ari umukobwa ufite mu maso heza agakaraga cyatuye keza rwose taye nziza isanzwe ariko nziza abona ari umukobwa uteye neza yambaye igikanzu kinini ikanzu nini nkiza bita ngo ni za paparankunda ariko wamureba ukabona rwose ni mwiza ukabona yagukurura nyine ese muko ubu ntiwanyitiranije na uyu musore mudenge yavuze atyo abwira uwo mukobwa ariko ntiyibwiraga ngo ese ninde ngo ninde gusa yabonaga ko ari mwiza gusa yari yizeye ko uyu mukobwa yamwitiranije ibi rero byatunguye cyane uyu Sandra kuko yari azi neza ko uyu musore ariwe umufashije kandi yishyiragamo wenda ko uwo musore yamufashije akeneye wenda ko bazongera guhura ariko abona umusore ntamwibuka ese ubwo ugiye kuvuga ko utanyibuka urabunyirengagije rero ka cyagiye wampaye amafaranga unsanze kwa Biko uwo Sandra yavuze atyo arimo kwegera wa musore mu maso kugira ngo amwitegereze umusore twe turamuzi ko yitwa Mudenge nakwibutse amakurura yo kuva burya Mudenge yavuze atyo avuga muri rya jwi rimeze noneho nk'aho ashyushye ahise yibuka ko uwo muntu koko atamwitiranije avugiye hejuru nyine ngo amwereke ko ataruhiye ubusa nk'ibyo ngibyo hafi aho aha amakuru ni meza iyo menye ko utuye hano ntabwo nari guta umwanya nirirwa ngushakisha buri gihe noneho nk'uyu munsi nategereje cyane uzi ko wamunsi ariko wagiye ntanagushimiye ngo nkubwire ngo murakoze Sandra yavuze atyo abivuga mu ijwi ryishimye cyane ijwi rigaragaza ko nawe yishimye kubera ko wa musore nyine amwibutse yibutse ko bahuye ko yaramufashijeho oya nta kibazo si ntabwo byari ngombwa mushiki wanjye biriya ni ibisanzwe n'ubuzima Mudenge yavuze ibyo abivuga yarangije gufungura igipangu yinjiye agana kugira ngo atangire aze gufungura n'inzu shyiremo ibyo yaraguze uwo uravuga ngo ni ibisanzwe n'ukuntu abantu bo mu rugo batabaye cyane bakagushimagiriza cyane bagahora bagushima buri gihe bakwirahira uzi ko ibintu wanguriye cya gihe twabimaze ejo iryo jwi Sandra arivuze ariko mu ijwi ribona ko noneho yishimye cyane abona nk'aho ari ubutabazi ijwi rishyushye nyine ibyo byatangaje cyane Mudenge avuga ngo ngo baramushimagiza kubera ibihumbi bitanu byonyine yatanze kandi we ku munsi ashobora gucyura n'ijana yumvise ari nk'igitangaza nyine ariko uzi umuntu byaciyemo ababona rwose ufite ibibazo akavuga si umuntu yagira ikibazo cy'aya mafaranga make bibaho se yumvaga rero ngo nta muryango wamushimagiza ku bw'ibihumbi bitanu ngo mu cyumweru cyose ngo babimaze ejo yumvaga ari nka montaje umukobwa ashyizemo none se ubwo urimo urambwira ko kuko iwanyu cya gihe nta kintu mwarimu ufite na gike cyangwa urimo uraganira gusa urimo uragira ngo uryoshye ikiganiro gusa Mudenge yabibajije muri iryo jwi ryo gutangara ariko nyine harimo n'akantu ko kwibazamo imbere ni mubi byatumye Sandra nawe asa nk'uwicishije bugufi cyane nyine atera imbabazi ubwo se wabyiyumvisha ariko ibibazo bibaho ubuzi ko noneho navuye hariya mu rugo babuze n'agafuko basongeramo abana igikoma oya Sandra yabivuze muri ijwi ryo hasi cyane ye ni karibu ngiye nageze aho mba Mudenge yahaye ikaze uwo mukobwa ngo ni Sandra iyo yamaze kubona imbabura yamucoma iteretse mu kabaraza mu nzu hari hateretse isiniya iteretse hejuru ya firigo hakatasatuye ibipande by'inkoko byinshi ingingo z'inkoko nk'amaguru n'amaboko nyine n'ibindi babisatuyemo nka kane bihimba ubona ari nk'inkoko ebyiri zitegereje gutekwa cyangwa kotswa nyine ku ruhande hari ibindi bintu hari nk'inyanya urusenda se amapuavro ibitunguru hari ibitoki n'ibirayi bijya kuba binini by'indobanure bisa nk'ibyogeje iruhande hari umuvinyo ubona barawusomye bakugeza nko muri bibiri bya bitatu bya kane hari n'ikirahure kiri ku ruhande giteretse ku ruhande bya birahure bita ngo ni nyiramatayi nyine icyo banyweramo imivinyo kiba kizamutse ukuntu gusa izo nyama bari batarazi karanga cyangwa bazote cyangwa baziteke nyine aha ibyo nubwo Sandra yabibona gatyo ni nk'aho amacandwe se yuzura mu kanwa nyine ibyo babyita ngo ni amerwe ngo umuntu ugira amerwe nk'uyu mubwiye ngo mukate inyama ngo akatari kuvuga ibintu bidasobanutse ngo niribaga ni mu ihebebe
yari afite umujinya mwinshi mu nda, wagira ngo intozi ziri kumurya mu gifu kubera inzara, akabona ibyo bintu biteretse, yumvaga yafata nk'urunyanya agahita aruhekenya. Yabonye ibyo bintu rwose, yewe, ngo amaso ararya ngo ahinde kaburara, ahubwo amaso ateza indi bibazo iyo ushonje. Inzara yiriyongera irikuba. Ariko byarabaye muyoboye kugisa uyu musore ibi byose abikora muri saloni agatekera ku irembo. Oya, uyu Sandra yashimishijwe cyane n'ukuntu yabonaga aho ngaho muri iyo saloni iruha Messi. Saloni nk'iyi? Saloni irimo ibintu bigezweho. Harimo n'ibindi bintu nk'umukobwa nka Sandra wiviriye ku gikongoro hafi y'ubutare atarabonaho na rimwe n'amaso ye. Nk'amatapisi azi ko bayarambura muri saloni. Ntabyo si. Reka, iwabo aho turuka nta bintu nk'ibyo bibayo. Ketse nko kwa bandi ntibagitifu harya. Nabandi nkabo bakomeye nibo bagiraga ibintu nk'ibyo. None Sandra ariko yaragize muri saro zabo kumara y'iki? Nawe ntugatete rwose nshuti neza amatwi. Aha. Ah, nari ngiye kuzana amakara yari yashize. Uyu nawe amakara azamukoraho. Mutenge yavuze atyo. Ndetse yari no guteka ku gakarito karimo amakara hasi. Kuki sutari watumye mushiki wawe cyangwa umugore wawe? Sandra yavuzaga gagatyo arimo kuzengurutsa umutwe areba ibintu byose byo muri salo arimo imitako, amataburo n'ibindi nk'ibyo. Uko yarebaga muri iyo salo rwose yumvaga arushijeho kwakunda, akumva yahigumira. Oya, yabonye ibyo bintu byinshi, umukobwa yibwiraga ko umusore ataba aba wenyine. Niba atabana n'ababyeyi be, abana n'umugore. Uyu yari yamenyereye amageto nyine usanga arimo nk'akantu kakamatora ukuntu nk'uko. Yewe, njyewe ndibana ariko. Ntabwo ndagirirwa mu gishe sindagira amahirwe yo gushaka. Mudenge ibyo bivuze ariko arimo kwisaka mu mufuka. Ibyo rero kubona ukuntu ari kwisaka bituma noneho asekeramo imbere cyane umukobwa wacu ngo ni Sandra. Reka ngufashe ariko reka ngufashe. Yabivuze atyo ari gutera ka gakarito, ikarito nini yarimo amakara ayijyana inyuma kuri ya mbabura. Ashaka gushyira amakara kuri iyo mbabura. Ariko mu mutwe yifuza ko ngo uwo musore niba nta mugore afite ngo mbaye nyir'urugo ngo nkaba mabuja muri uru rugo ngo byaba ari byiza cyane. Niko Sandra yibwiraga nyine ngo akaba umugore w'umusore. Aha, ngo bigenze gutyo. Urugendo yakoze ngo azi Kigali ngo ntago rwaba rwabaye impfabusa. Oya, mushiki wanjye, ntago nshaka kukugora. Reka nguhe amafaranga make ujye guhaha. Ugende ujye guhahira. Ntiwambwiye se ko mu rugo nta kintu kiriyo? Ujye gutabara abavandimwe idishyi. Sibyo? Ubu n'amasaha yagiye. Bataza kugufungiraho. Ibyo ngibyo Mudenge yabivuze arimo kuzamura ikofi mu mufuka. Acumura minota ya bibiri n'indi y'igihumbi byari byegeranye. Hirya zari za bitanu nyinshi. Ayo mafaranga arayegeranya nyine yapfundikira hamwe. Akira. Genda uhahe ibyo mushobora gukoresha muri iri joro. Ejo ni weekend ni ku manywa. Tuzareba icyo gukora. Hoya, Mudenge nk'ibisanzwe yavuze atyo. Nubwo yari arebye uwo mukobwa nawe n'iyo kanzu yari yambaye abona. Yumva rwose amwumvishijemo abana bikurikirana. Ariko Mudenge si wa musore uhita ugira amagambo menshi yo kuvuga. Atinya ko ngo yasaba ngo hanyuma bakamwangira ngo akaba bamwumviye ubusa. Atinya kugira icyo arenza aho nyine iteretse uwo mukobwa. Ye, nta kibazo. None se, baretse nka gusaba. Nkaza nimva gukora ibyo guhaha. Nkaza kugaruka kureba video. Sandra bivuze arimo kwisetsasetsa. Ariko bimwe by'amasoni y'abakobwa nyine. Ye, nta kibazo. Ariko banza wihutisha ibyo kurya mu rugo. Sibyo? Mudenge ibyo yavuze bivuze atyo. Ariko ategura ko uyu mukobwa ashobora kuza. Ibi nta kibishidikanyaho cyane. Garamutse ngo ntabwo yamugendana nk'uko wa mbere yamugendanye. Ngo ni uburezi yakoze. Sandra cyumva ibyo. Aha, yahise asohoka yihuta. Nta kibazo musaza wanjye ndaza. Ndagaruka. Ntuze gufungaho. Uwo Sandra yavuze atyo yihuta asohoka. Ijwi yabivugagamo byagaragazaga ko yishimiye cyane ibigiye ibibaye. Mbega kuyishima. Mudenge mu bujujijo rwinshi ntiyarazi ko umukobwa yamaze gutera imibare myinshi. Imibare yo kumufatisha. Mudenge nawe yari aritangiye gutegura uburyo ngo ari bufatishe uyu mukobwa. Ngo ugaragara nk'aho ngo yavamo n'umugore ngo umukobwa ngo wabayeho ubuzima bugoye ngo yabasha kubaka. Niko yibwiraga ye. Ngo akabona ngo umukobwa ngo yanaryoshye. Ngo ameze n'isi. Ngo imibano. Ngo babana bikazaba biryoshye. Nta kibazo, ni weekend sinjye ndyamakare. Wowe ntuzi uko mange gusaho ngaho. Nta sawa. Mudenge yavuze ibyo ahagaze ku muryango wo kuri salo. Amuherekesha amaso areba ukuntu ngo umwana ngo ateretse. Ngo yewe, ngo byavamo cyane. Ngo niba ari nk'ampuri. Ngo radio yawe ivuga cyane mbega. Reka tugaruke ku ruhande rwa mukuru wa Sandra. Abimana. Abimana yari yifungiranye mu cyumba arimo kurira. Yari afite impuhwe cyane, afite impuhwe abana be. Yaribazaga si, aba bana baburaye. Barongera baburare.
ibyo byose yaracitse intege yibwira ko amahirwe se niba yarabayeho murumuna wanjye kataragaruka amahirwe se azahoraho nk'ayangaya yo kujya guhura n'umuntu ngaraguha Habimana utaruzi n'ibyo gusenga icyo bivuze ngabwire Imana ati Imana ucinzira reka reka ngo Imana ngo igaburira beza n'ababi aha yarimo umubyeyi arimo kwibaza nyine ku bana b'ukuntu bagiye kurara n'inzara nanone disi Habimana mukuru wa Sandra ariko Sandra ntamenye ko bamaze kumupfumbatiza amafaranga gitatu cy'icyo gihe aha ni menshi mudengere kubwira ngo babihahe iby'ijoro ngo ejo azaze barebe ukundi babigenza wenda rimwe arateganya kujya kumuhahira ibintu byinshi none ubwo amasaha atatu yari yaciyemo bwije bwahumanye muri umuntu ataragaruka ndetse Habimana yatekerezaga ko amahirwe niba yarageze amahirwe akaza agasatira muri umuntu we amahirwe se azahoraza buri munsi buri munsi oya Habimana babizi neza kuva ngo ageze muri Kigali naho babaye hose bakimuka bakaba barisanze kabeza ku mucyo ngo muri Kigali ngo umuntu akaguha akaguha ibintu bya busabusa gusa ngo byimfashanyo nta kindi akurikiye reka reka ngo haba hari ikindi kibyihishe inyuma umuntu utazi akaguha kongera akaguha nta kindi agamije uyu Habimana yari mu nzu ifungiranye ari kurira abana be bari gukina hanze we yibwiraga ko wenda ngo abana kuko bari gukina nawe umuturanyi ngo byibuza ngo umuturanyi ngo Imana imukoreremo nahamagara be kurya ngo n'abana be ngo nabo babashe kwegera ngo nabo babashe gukora modisi nubwo ngo bidakunda kubaho muri icyo gipangu ngo bahamagara abana ngo bakavuga ngo nk'imbe bigushije akabati bakagenda biruka abandi bagasigara bakina ngo ariko asaba Imana ngo Mana wamukoremo akangaburirira abana reka reka nigeze abyumva na bya bindi bakubwira ngo ngwino ngo turye umuntu agira ngo uvuge ngo hoya ngo hoya nahasi nabyo ngo ntibyabayeho amarira yariyongereye cyane amaze kumva abandi babyeyi bahamagara abana babo ngo baze barye abe bajya kujya bakabwira ngo hoya ngo hoya musubire gukina icyo yarategereje rero yarategereje ko abana mu kanya gato bari buze kukubita ku rugi rwe bamusaba ibiryo bamubwira ko bashonje bamusaba ibiryo adafite hari ibyo yari yababeshye ngo arabwira ngo muraza kurya nijoro kandi ntabihari Habimana yararize arangije aricuza yicuza kuba ngo yaremeye gushakana n'umusore ngo vuba vuba bagahita babyara abana babiri ngo kandi ngo uyu musore nta kintu ariho ngo arimbwa ngo ni gute se yemeye kubyara ngo akaba igicucu ngo iyo atahita abyara ngo baba bari muri ibibazo nk'ibi ngo ntaba yaramutaye mu gihe Habimana ari kwibaza ibyo rero abana barimo gukina hanze agiye kumva yumva abana birutse basakuza cyane baririmbira nyine wabo nyine uwo mutoya ariwe Sandra wari ugarutse bamusamira hejuru nyine ayiwe nuko Habimana asa nk'utangiye kumwenyura no kwihanagura ayo marira ariko ntiyarazi se ubuse murumuna wanjye hari icyo agarukanye yabonye ibyo kurya se aha nibo bakubwira rero ngo umurwa mukuru ngo Kigali ngo Bujumbura ni amahanga ngo Kigali ni amahanga ukumva undi w'umuntu yavuze ngo ngiye ngo sinajya kubiba ngo muri Bujumbura ngo cyangwa ngo Kigali ngo hoya ngo nzaguma hano ikindi yatangiye kwibaza ngo ese uyu musore nubwo yaba amufashije ngo agamije iki kuri murumuna wanjye ku buryo amufasha gutya ko bataziranye se murumuna wanjye se reka akiri imvubuka akiri umurishi aribwo aturutse mu cyaro ibyo byose ariko ntacyo byari bimaze kubyibaza we yaribazaga ngo icy'ingenzi murumuna wanjye agira icyo agarukana ibindi ni akazi kabyo hanyuma se niba abana se bamubonye bakaba bamwirutseho ariko nta kintu yabonye mu gihe kiri kwibaza ibyo byose rero yumva ijwi rya murumuna we hanze ngaho akira mu kigabane sibyo aha akanyamuneza kaje mu mutima w'Habimana yibwira ko murumuna we Sandra uko byagenda kose ataba bahaye ngo bagabane nta kintu azanye mu maso ahita amwenyura akanyamuneza karasa afata iswime yaraho yihanagura mu maso ahanagura amarira aritunganya bitunguranye umuryango uba urafunguwe w'inzu murumuna we ahita akuraho rido y'icyumba cy'umugabo wa mukuru we nyine na mukuru we abana bari basigaye hanze yumva abandi bana bari kubasaba babyimye bite ubashije kongera guhura nawe se nanone uyu munsi Habimana yavuze ibyo arimo yakira ako gafuka murumuna yari afite mu ntoki arungurukamo yewe ntacyaburagamo rwose byose ni nk'aho byari birimo mukuru wanjye haburaga gato ngo ncike intege nanjye nari maze kwiheba sinahise mubona se ndamubona Sandra abibwira mukuru we amubwira uko byagenze byose amubwira n'uko yamuhereje ayo mafaranga amubwira n'uko yanamubwiye k'ejo ngo bazareba icyo gukora ngo gifatika nashyize arimo kureba televiziyo iwe aransaba ngo njye kumufasha guteka umuceri ngo we ngo byaramunaniye njye namubwiye ngo ntago nasubirayo ngo burishe
Sandra se wawe wamushobora. Nuko yabwiye mukuru we, twebwe turabizi ko arimo guhindura ibiganiro. Ntago ari uko byagenze. Arimo arabeshya. None se numbwiye ko turi hano ruguru. Genda. Genda umufashe. Ubwo se wowe ntubona ukuntu agufasha? Ubwo se wananirwa kumufasha? Niko murumuna wanjye. Gyukura. Uyu w'Imana yabivuze atyo arimo gutoranyamo ibintu byose. Abirambura ku kameza abikora muri ako gafuka murumuna we yarazanye. Sandra asa nk'uwisetsasetsa ho gake. None se ubwo nashaka kundyamanya uko turyama. Ubwo se urumva ngiye naba nabikora hiki. Ah, nshuti neza amatwi. Iryo jwi Sandra yavugiyemo. Ubwo ni warisobanukirwa. Niba yarabishakaga, niba atarabishakaga. Sinzi uko nabikubwira. Murumuna wanjye. Ubwo rero nawe nturi umwana. Ufite ubwenge mu mutwe wawe. Niba ubona ari umusore. Ubwo ufiteho gahunda nziza. Kandi wamwishimiye. Ibyo nibikureba. Kindi kandi nubona bitavamo ibyo nabyo nibikureba. Ubwo se ngiye nkubwire ngo bireke cyangwa ngo bikore. None se bwundi biramutse bibayeho nyuma ukabona ko bitavamo nabyo ibyo nibikureba. Ubundi se ndakuyobewe. Bangahe se mwagiye mukururana hanyuma mugatandukana? Si benshi se murumuna wanjye. Wowe ukora ibintu nk'uko ubyumva ntuwingisha inama. Aha, uyu nguyu yab'Imana. Ibyo yabikoraga yigize biza arimo gukuramo ibyo bintu by'imbogamboga. Nibindi byo guteka nyine ubona byiza cyane byari muri uwo mufuka. Arimo gusubiza muri umuntu we yirebera hirya. Ntacyo. Sista, ntacyo ubwo ndajyayo. Ubwo se ngiyeho nkatinda kugaruka, umugabo we wamubwira ngo iki? Sandra nanone yabajije atyo yigize nk'umuntu ufite ijwi yewe nk'aho afite ubwoba wenda ngo haba ikibazo ngo umugabo wamenye ko yatinze gutaha. Umugabo wa mukuru we. Ngo umugabo wanjye, ubusa hari wowe urahazi. Yigeze akubuza kugira sherisi cyangwa yagukoraho iki? Ubusa azi niba turiye cyangwa tutariye? Yamaye ibobo yawe se ko igize hano. Ikiza hano ra mukirirwa na umugabo wanjye ujye ubona hari icyo abivugaho. Ntabihorera mukisanzura. Ab'Imana yavuze atyo, bigaragara nk'aho hari ibintu byinshi baziranyeho na murumuna we. Bose basita basekera hasi nyine. Ariko murumuna wanjye reka nkubwire, mbere yuko ugenda, ukarabe, uhindure imyenda, ugende usa neza, ubone kugenda. Numva ufite agahumuro, banza ukarabe witunganye. Aha, nshuti neza amatwi, igihe narumiwe. Ibi bintu ab'Imana yavugaga abwira murumuna we, wagira ngo yari arimo kumutegura nyine ari nko kumubwira ngo ngaho genda ngo byose mubisoze. None ubu wowe wabivuga ute? Bajye kwirimbata. Nshuti neza amatwi. Mudenge, muri ayo masaha wari muri salo he. Nk'ibisanzwe yarambuye amaguru ku itapi. Yewe, intebe zo muri salo noneho zigezweho yaguze izindi. Nizo yicaragaho akegama agashyiraho inkokora. Hasi yarambuye amaguru ku itapi yakuyemo akameza. Yari afite imisego myinshi yazanye n'izo ntebe nshyashya yaguze. Harimo umusego umwe munini cyane, muri iyi ntebe nini cyane n'utundi duto. Kuri buri ntebe nini harimo ibyo bisego. Yafashe umwe rero yawegamyeho, hanyuma y'amaguru y'inkoko na bya bituza n'amababa yari yabirambuye mu kandi kaboro babishyiramo kameze nk'aho ko bagafubifungiranamo k'insinga bubiri yabishyize amavuta biri hejuru y'iyo mbabura rero biri gutonyanga bigenda bikubitwa n'umuriro. Yasizeho n'ibindi bihumura nyine aba yateguye akabigira nk'igikoma cy'ibyo bihumura akaza gusigaho n'ibindi bitukura nyine kuri izo nkoko. Ni nka kumwe baturukwavu bakarurambura biri hejuru y'iyo mbabura nyine bigenda bishya gake gake. Ibirayi ibyo ariyo bikasemo kabiri n'ibitoki ari kubyotsa. Iyo nkoko rero ya Kinyarwanda ari igenda itonyangiraho amavuta yatonyangira kuri ibyo birayi nyine n'ibyo bitoki. Umusore we yarimo gutegura ngo salade ariko ivanzemo inyanya nyinshi n'agasenda. Amaso ye yari yahanze kuri ya televiziyo yaguze indi noneho nini, hanyuma akaboko ke rimwe akakongera kubona akamanuye akazamuye aturiye cya kirahure bitongo ni bagore beza cyo kunyweramo umuvinyo. Uburahure buri burebure bufite ngo ni nyiramatayi. Agatero agashyira ku munwa agasomaho rimwe nyine akuzuza mu itama akongera akamanura hasi. Ibyokeje nabyo ukumva byahumuye. Aha, impumuro nziza. Iyo minopfu y'inkoko za Kinyarwanda. Karitsiye yose yabaga yabashengereje mbega. Ariko ni umuco we. Ntabwo ari ubwiyemezi. Ngabo ari kwihemba nyine. Oya niyo unyuze ku muhanda ruguru urabyumva rwose ni ibisanzwe. Kuva atuye aho ngaho yarabajengereje. Muri ako kanya kandi Mudenge yabitekerezagaho akibaza umwana w'umukobwa nkuriya, umukobwa mwiza nkuriya, ni gute se yababayeho ubuzima bugoye nka kuriya ra? Bibaho se?
kuburyo yirirwa ntacyo yariye ntacyo yashyize mu kanwa ari kwayo urakuriye umukobwa mwiza nkuriye buriya disi ari itonda siwe gusa ngo bafite n'abana ngo bamukuru we abana bo baba batazi no kujya kwishakishiriza bahanze amaso abo ngabo babarera yewe mudenge disi yari yabagiriye impuhwe ariko biteye n'impuhwe disi inshuti neza amatwi ribaza ariko nkanjye nkabyara abana hanyuma nkabareka bakabaho nabi gutyo ntibyabaho reka reka gusa nabo naravukiye iki ibyo nibyo mudenge yeye muri ako kanya yibwiraga aha mudenge twatangiranye tubona ari gukubitwa n'imbeho ari ku gisenyi muri ubu buzima none yisanze hari ese byatewe n'iki byatangiye biti aha shutu neza amatwi mumuracu rero hagiye kuzamo ibindi byinshi byinshi cyane urabona ko hatagiye kuzamo n'abandi bantu bashya ariko kandi dufite incamake yayo turagukunda cyane rero uri mu ruzukundo mix nigucika uzaba utagira amatsiko ndagutumiye mu gice kigomba gukurikiraho ni inkuru nziza cyane ariko kandi zadusigira amasomo menshi ariko kandi tukagirana n'ibihe byiza nyine ubuzima bugakomeza twifurizanye umugisha no gutera imbere turabakunda cyane rero na krema mungu zurukundu mix ujiri bihebjiza ugubge neza imjisha yosikujireho awerere peace and love peace out